myiza mu mibereho myiza ntiyakagombye gusiba utwo tuntu duhendutse muri iki gihugu imana yahaye iki gihugu akaroti karoti managu sukuma wiki onio ni umuti ni antibiotiki onio ni antibiotiki ni antibiotiki ni wakagombye kuyisiba buri munsi urumva tungusumu nayo ifite akamaro k'umubiri kuko iyungurura amaraso igatuma amaraso yawe azenguruka umuneke n'isawa ariko nturye myinshi umwe urahagije nta kibazo bitewe nawe nyine udafite diyabete wayirya nk'ibiri cyangwa itatu ariko nyine navuga ati ukibanda ku bintu by'amaplante kuko tuvuga ibintu bikomoka ku nyamaswa buriya rero nta nubwo biba binasukuye neza ntabwo biba binabitse muri frigo urabona biba biri hanze kandi muri climat tropical urumva yuko yes biryoherera kanwa ukishimuka birya ugahaga ariko ibyo biryo bigaburira kanseri ikabije gukonona ubwo rero ntabwo nza gutinda muri iki kiganiro kijyanye n'imirire nakanguriraga abavandimwe bazumva betani nzi ko benshi muri abakristu murasenga murizera ariko bajya bavuga ati imana ifasha wifashishije ntabwo wajya kwirohamo ibiryo bizakwisha hanyuma uze gukundana imana ngo niyo ngo yakunyarukirije ngo yakuzaniye kanseri ngo niyo yabishatse no kandi ufite kuba wahindura imirire yawe ikindi nabibutsa rero abizera imana ikirema Adamu na Eva muri kiriya cyumweru cya mbere ibashyira muri jardin d'Eden yababwiye kurya iki kurya imbuto fruit na vegetable na nuts ibintu by'imeze nibyo baryaga inyama zaje kurekurwa nyuma y'umwuzure w'igihe cya Noa ubwo rero dufite option dufite choices warya bya Adamu nk'uko ngewe mbirya cyangwa ukarya biriya byaje mu nyuma ya Noa ariko ushaka kubaho utarwara kandi uzanarambe n'igihe cyane kigera cyo gupfa uzapfe neza warya nk'uko Adamu na Eva baryaga ubwo rero ndabashimiye mbakanguriye kujya kumva Dr. John McDougall Dr. Joel Farman Dr. SL Steam nuriya mudamu witwa Brenda Davis nk'ubu njyewe iyo ndi muri Amerika ndya organike gusa mpahira mu masoko ya organike ni iki abatwumva ntibashobora kuvuga organike ni ubuhinzi butarimo ifumbire chimique ifumbire iri naturelle umurima ntibawushyiremo za engrais chimique ibiryo by'umwimerere bitari byo gushyiramo imiti ngo bikure vuba njyewe rero ibyo ndya navuga ati 90% y'ibintu ndya iyo ndiriya biba byanditsweho ikirangantego cya organiki nicyo niho bimenyera yes biba bihari urumva naha muri Kenya birahari bikeya iyo ngiye kugura ubuki hari ubuki bwanditsweho organiki iryo jambo iyo ndibonye mpita mbugura buba ari bwo butari bwo ariko iryo jambo niryo ngenda nkurikirana so ubwo rero wambajije uti kuki abantu baza baba baragiye bananutse bagakorwa babyibushye nta kindi niba azajya muri McDonald's akarya hamburger akajya muri KFC akajya muri Burger King n'ahandi muri za resitora akarya akagwivutu yes azabyibuha akajya arya inyama za hariya n'inkoko za hariya biba bitameze nk'ibyo muri Afurika azabyibuha ukamubona ukabona arashisha ameze neza ukagira ngo ari en bonne santé ariko buriya aba ari kandida kuri kanseri kandida kuri diyabete kandida ku mutima kandida n'izindi ndwara nyinshi cyane yego uko mubibona hano iyi ni imwe bimwe mu bihingwa biboneka hano muri uyu mugi w'iki gihugu biboneka nka henshi muri iki gihugu umuntu atakagombye gusiba aho harimo amatunguru harimo amatungurusumu harimo inyanya harimo ni karoti ibi ni ibintu umuntu atakagombye gusiba buri munsi muri iki gihugu kuko birahendutse kandi wabitogosa mu mazi ukabishyira hejuru
y'ibishyimbo cyangwa ibijumba cyangwa ibirayi n'ibitoki icyo wahitamo cyose cyangwa umuceri ariko nyine ukirinda gukaranga wenda ugashyiramo akunyu gake ugashyiramo n'izindi za seasonings zifite nazo akamaro ku mubiri wacu ari ukirinda amavuta ibyo nibyo njyewe nza kurya mu kanya binabyo babyita cashew nuts kandi nazo zera muri iki gihugu ndimo kuri ubu ngubu nazo zikungahaye kuri protein n'amavuta n'izindi cell mineral twaba dukeneye ngizo rero zo wazirya utazironze mu mazi utazinitse mu mazi izi bazita pistachio nuts zigira proteine nyinshi nazo zifite akamaro bakunze kuzita mu cyongereza ngo n'inyama z'ibinyakarama kubera proteine zigira uko mubibona hano izi ni spinach ni ibintu bihendutse muri iki gihugu rwose kimwe na sukuma wiki na manangu n'ibindi binyabyatsi cyangwa legumes biboneka muri iki gihugu kuri make rwose nk'ibi nabiguze 20 aho kugira ngo ute amafaranga yawe muri biriya bindi bikwica byonona ubuzima bwawe wakwirira nk'ibi kuko bifite akamaro spinach kandi ikungahaye kuri proteine naho ari ibyatsi ikagira n'indi myunyu ngirakamaro dukeneye mu mubiri wacu ikagira n'ibindi bintu bita phytochemicals na antioxidants ibyo byose ni ibintu bifite akamaro utuye muri iki gihugu ntiwakagombye gusiba ibi byatsi kuko ni ingirakamaro hari ahandi mu mahanga ya kure nko muri Amerika bihenda cyane ariko birahendutse ibi mubona ni binyakaranka murabonamo almond walnut brazilian nut harimo na sunflower seed akabamo nizo seed z'icyatsi nazo nyine zigira akamaro ku mubiri aha ibyo mubona byitwa macadamia nabyo ni ibinyakaranka bikungahaye ku mavuta y'umwimerere ku buryo urabona naho nta mavuta ndya ariko ibi bimpa amavuta ariko bisaba kurya dukeya ntabwo wagenda ngo urye byinshi aza neza hano muri studio ya Bethany hano imbere yacu murabona dufite umutumirwa wacu twagira ngo mbere yuko dutangira ibiganiro byacu tubanze tubibwire nanone muri kumwe na Pastor Nganira Charles hano muri studio ya Bethany dufite umutumirwa wacu twagira ngo mbere yuko dukomeza ikiganiro cyacu babanza mukibwira abo dukurikiye kugira ngo tubashe gutangira ikiganiro murakoze murakoze cyane Pastor Charles yego ndabashimiye kuba mwatekereje kubonana nanjye ngo tugire ibyo tuganira yego byagira akamaro abakurikira Bethany YouTube channel yego ubwo rero mazina yanjye nitwa Rutembesa Shabikumi nkaba ubwo twabyumvikanye hari ibiganiro tuza kugirana ubu twaza gutangirira ku kiganiro kijyanye n'imirire kuko twese turarya buri munsi ariko ibyo turya hari ibitugirira akamaro hari n'ibitatugirira akamaro hari n'ibijya kukona umubiri wacu njyewe rero numva nagira uruhare mu gufasha abantu bakurikira Bethany YouTube channel mu bintu bijyanye n'imirire nk'uko nanjye nabyigishijwe
ariko mbere na mbere nashakaga nanone ngira bazadukurikira yuko icyorezo cya corona kirahari kandi naho nikinatakaza ubukana hazakomeza haze w'ibindi kuko na mbere ya corona hariho izindi corona nka yitwa MERS Middle East Respiratory Syndrome nuko yaje yibasira akarere ka Middle East na mbere yaho hari izindi zabaye muri Asia n'izindi zagaruka ubwo rero njye ndasaba bazatwumva gukomeza kwambara mask gukomeza gufata iriya distance ya 1.5 gukomeza gukaraba intoki gukomeza gukora isuku na cyane cyane gukomeza kwirinda kuba wakwanduza abantu bakuze kuko corona ifata abantu bakuze cyane ni ukuvuga abakecuru abasaza abasanzwe bafite izindi ndwara basanganywe abo ngabo corona ibamerera nabi cyane ubwo rero dukomeze dukore isuku twirinde gusuhuzanya no guhoberana ubwo kugushuje nuko urakoze cyane Rutembesa ugize neza kwibutsa abadukurikiye nanone kwirinda ibyo byose bituzanira kugira ubuzima bwiza urakoze cyane gusa ugiye twibwira nanone ngira ngo uvuye muri Amerika yego uvuye mu gihugu cya Amerika kugira ngo ubwire abadukurikiye iminsi maze muri Amerika n'uburyo wakumbuye iwanyu muri Afurika kugira ngo uze kudusura kugira ngo tubashe gukomeza ibyo uko bivuze mpuye mu gihugu cya Amerika maze imyaka 20 ariko si wacu wacu ni muri Afurika ubwo rero njyangerageza rimwe mu mwaka cyangwa mu myaka 2 ngasimbuka nkaza muri Afurika muri East Africa muri kano karere nkomokamo areba kimwe mu bihugu byabo nkahasura aba rero narashimishijwe no kuza hano muri iki gihe kimurimo aba narasanze bene wacu tuvuga ururimi rumwe urakoze cyane nanone twagira ngo ukiri aho ngaho wabwira abadukurikiye ese hariya muri Amerika maze imyaka 20 gusa ndabizi neza wagiye uvuye muri Afurika n'ubu ni huri ese wabwira abantu gute hano uri muri Afurika no muri Amerika ese itandukaniro ryo muri Amerika no muri Afurika nk'uko ubona wagezeyo naho urahari ni iyihe Yego kubwanje ngerageje kubigereranya ikintu cya mbere navuga ni isi ni imwe aho iva ikagera ibibi ubona hamwe unayibona n'ahandi ibyiza ubona hamwe unayibona n'ahandi yego nibyo Amerika yarateye imbere ariko na Afurika nayo igenda itera imbere gahoro gahoro hari ibihugu bikataje ibindi bikiri inyuma gato ariko amajyambere tubona muri Amerika na hano arahari n'iki gihugu turimo ubu ngubu gifite amajyambere akanyoni katagurutse ni kamenye iyo bweze yego uko bimeze kose umuntu ufite ambisiyo zo kujya muri biriya bihugu bikize ni byiza ariko uko bimeze kose akaza uko ashoboye kose akaba yagaruka muri Afurika mu bundi buryo nkanjye mbona ko ntabwo nifuza kuzasazira iriya ikirere cyawo ntabwo ari cyiza harakonja cyane agashyuha cyane washakisha ahantu hafite ikirere nk'icya Kenya ugasanga ntiwabasha kuhatura ugasanga ni Los Angeles ni San Diego muri make igihugu cyose ugasanga ahandi hose hari ubushyuhe hari ubukonje bukabije numva nta kintu kirusha umugani wa Afurika kuri iyi si ariko nyine umuntu udafite imibereho muri Afurika udafite ubwenegihugu udafite ibyo bita basic necessities z'ubuzima inzu amazi umuriro imirire kwivuza akaba afite ambisiyo z'uko yajya nyine muri ayo mahanga
Yes, ni ngombwa gomba kubikurikirana yabigiraho uko natwe twabigiraho akibuka ko Afrika nanone ari ahambere. Iyo ufite ibigutunga muri Afrika nta hantu haruta kuri isi. Urakoze cyane kabisa. Ndumva Afrika ari nziza cyane. Abadukurikiye ngira ngo bumviye umutumirwa wacu ko atubwira ko nta gihugu kiruta Afurika. Rero kugira ngo twihute tugera nanone ikiganiro cyacu, wagira ngo dusabe abadukurikiye inshuti za Bethany ko mwadufasha mu rwego rwo kudushyigikira kugira ngo tugire abambone benshi bakurikira ibiganiro byacu. Mwakanda hano hasi hariho umutuku handitse subscribe, mukaduha subscribe, hanyuma mukakora nanone na comment y'iki kiganiro twagiranye n'umuvandimwe Tembesa kugira ngo tumenye ibyo tugomba guhindura mu biganiro byacu. Ikindi iki kiganiro ukagisangiza n'abandi. Impamvu tubibabwira gukora subscribe kugira ngo iki biganiro byacu ducisha kuri channel muzaza mubibona mutarinze kubishakisha, tuza tubishyiraho mubibona nicyo biba bisobanuye. Kandi tubafite kumva ibiganiro byacu mukaduha ndetse n'ibitekerezo bituma tugira natwe courage yo gukomeza kubazanira ibyiza tubishyira hano kuri televiziyo ya Bethany. Urakoze cyane. Reka nanone nshuti mudukurikiye, reka twumve umutumirwa wacu atubwira ku by'imirire kuko yavuze aratuganiriza, murabyumva kandi ndabizi neza ko bibafasha. Amaze imyaka 20 muri Amerika kandi yabaye no muri Afurika kandi ari na hano muri Afurika. Icyo kiganiro tugirane kiri bubafashe kandi kirafasha abantu benshi, kandi nubikurikira mukanabikurikiza bizatuma duhindura ubuzima bwacu. Murakoze cyane. Imana ibampere umugisha. Karibu. Asanti, murakoze. Yego yego. Tugiye kujya mu kiganiro kijyanye n'imirire. Yego. Impamvu rero natekereje kuganira ku mirire nuko isi yibasiwe n'amajyambere yazanye imirire itaboneye, ibintu bita mu Cyongereza genetically modified foods cyangwa produces, aho bagenda muri genetike y'ikijumba cyangwa ikirayi bakayihindura kugira ngo bayitubure, batubure ibijumba cyangwa ibirayi, cyangwa se ugasanga bafite imiti myinshi ku buryo rero abantu, ariko nanone abantu baba bafite amahitamo, tuvuge nko muri Amerika ufite amahitamo y'ibyo bintu n'ibindi bizima. Turi mu kiganiro kijyanye n'imirire, ndabaha amateka yanjye mu by'imirire. Nakuriye mu mujyi witwa Goma muri Congo. Kuri Goma rero akenshi abantu habagaho imirire nakwita ethnic food, imirire y'amoko. Imirire y'amoko, navuga ku giti cyanjye, njyewe mama yatugaburiye cyane ibintu bikomotse mu buhinzi, ibijumba, ibishyimbo, ibirayi, amashaza, amateke, ibitoki. Akenshi urebye ni ibyo twebwe twaryaga. Hari igihe twabigayaga kubera ko ngo abandi baturanyi baryaga isambaza, bakarya amafi, bakarya inyama n'imiceri, tukumva ishyari. Ariko ko nagendaga nkura naje gusanga ibyo mama yatugaburiraga ari byo biryo nyabyo. Muri aya majyambere tugezemo, ibikomoka ku buhinzi nibyo abantu bakagombye kwibandaho cyane, ibikomoka ku nyamaswa bakabigabanya, ishobotse bakabireka. Njyewe tuvuga ngo narabiretse guhera
2016 nasezereye ibikomoka ku nyamaswa byose yewe n'amata ndayareka kandi murabizi ko amata ajyana n'umututsi naho nakuriye kuri Goma nta nka twagiraga ariko nakuze numva yuko inka ari umuco wacu kandi yuko kunywa amata ari byiza cyane ariko naje gusanga amata ntabwo araya buri wese ntabwo ari buri wese ubasha guprocessinga amata mumara yunyo ya mata hari enzyme cyangwa enzyme iba mumara igomba kuyahingura neza ngo azagere mu maraso hari abantu rero batagira iyo enzyme nanje ndi muri abo bantu DNA rero narayipimishije sanga amata tarayanje kandi na mama wambyaye amata yanyoye kandi ari ibintu by'umuco ubwo rero mu bantu badukurikira ni wowe wareba ndabizi ni ikintu kidasanzwe kumva ngo amata saya buri wese abenshi mwanyoye amata kuva mukiri impinja kugeza n'ubu ababa mu miki murayanywa murayagura mu maduka n'ibindi naho ayo mata atandukanye nayo mwanywaga bakamye urumva ko amata ari mu binyobwa bimwe abantu bagomba kwitondera na cyane cyane iterambere ryaje ryo kongera umukamo bagatera inka inshinge ngo zikamwe menshi urumva ko bifite ingaruka so njyewe rero mu cyongereza ndi umuntu kuva 2016 ndi umuntu bita whole food plant eater ngerageze kubishyira mu kirimi cyacu whole food plant eater ni ukuvuga ni umuntu urya ibintu bikomoka ku buhinzi kandi akabirya bikiri mu mwimerere ni ukuvuga ikijumba ikirayi nkirya uko cyakavuye mu murima ntacyoza yewe ntanagitekana n'ibyo bishishwa ku intungamubiri ziba hariya munsi y'igishishwa iyo cyogeje neza ni icyo gishishwa urakirya nacyo gutwara ndi mu bantu batakirya amavuta icyitwa amavuta cyose gukaranga ntayo ndya akunyu gakeya muri makeya ni ibyo kandi birantunze byangiriye akamaro kanini cyane kuko muri 2016 namfite ibiro 80 ubu mfite ibiro 65 hanyuma numva meze neza cyane iyo nipimishije nta ndwara mfite ariko mbere yaho narwaraga gripe kenshi na malaria kera cyane nyiri muri Afrika narayirwaraga indi ndwara nigeze guhura nayo yavuye n'imirire ni nakundaga kugira isukari ikagabanuka mu maraso ngasonza vuba so iyo mirire myiza nayobotse yakemuye ibyo bibazo byose ariko imirire ya whole food plant eater ntabwo nayigishije nanjye narayize kandi nabyigiye muri social media iyi nk'iyi YouTube channel ya Bethany yugiye muri YouTube ukubitana n'ama YouTube menshi ubwo isi yabaye ntoya umuntu runaka ashobora kuba ari muri Amerika agatanga ikintu muri YouTube kikagera hano kikakugirira akamaro mfite abadokteri rero banyigishije ari nabo ngiye kubakangurira kuzajya mwumva muri YouTube umudokteri wa mbere yitwa Dr. John McDougall nawe waryandika nabi ndumva watayitinze muri YouTube ukandikamo John McDougall iraze undi mudokteri yitwa Joel Farman undi mudokteri yitwa Esselstein ni umudokteri wavuye wahoze ayobora Amerika witwa Bill Clinton muri za 2010 ntabwo yari ameze neza uwo muganga amugira inama yo kuyoboka imirire ya whole food plant
none ubameze neza so intego yanjye no kubakangurira aba docteurs njewe ntabwo ndi inzobere nawe ugasoma ukabareba noneho uje unareba n'umuntu uri kuvugisha nubona njewe nsa neza ukabona meze neza umenye ko ari umirire niyo mirire na kindi so ubwo rero urumva impamvu ndi kuvuga ku mirire nuko hari indwara zadutse zitwa za kanseri z'amoko menshi kanseri zitwa zitarwaraga birabura ubu zirwara n'abirabura tubwiye nka kanseri y'amabere kera nari nzi ko kanseri y'amabere ari kanseri y'abazungu kazi none ubu hano ireze irahari muri aka karere ababyeyi iri kubahitana zindi kanseri zijyana n'imirire n'imibereho ku bagabo hari colon cancer ubwo colon cancer ubwo ni kanseri yepfo iyo tugiye kwituma na prostate nayo ni indi kanseri ni kanseri ica mu y'abagabo ica mu bugabo ibyo byose ushobora kugerageza kubitinzaho bishoboka ko wayirwara ariko wayitinza cyangwa n'igihe wanayirwaye ntikumerere nabi cyane ko tuvuge nk'abagabo bose uko ugenda ukura prostate nayo igenda ikura so twese tuzazigira ariko sasa kugira ngo izakurwaze ikomerere nabi nk'uko yatwiciye umukuru w'igihugu cy'igihugu cyacu Congo Mobutu nuko ugerageza kanseri zose kanseri hari ibiryo ibishaka mu mirire yawe hari ibiryo urya ukigaburira ukagaburira nawo bashyitsi bari mu mubiri wawe kanseri ugomba rero kwima kanseri ibiryo ibiryo kanseri ikunda ni iki ikunda isukari iyi isukari ni ikunda amavuta ikunda amata ikunda ibintu byose biza bije ari byinshi byinjiye mu mubiri wawe ubwo rero wayima ibiryo urya ibintu bikomoka ku buhinzi cyane bikomoka ku nyamaswa ukabigabanya cyangwa ukabireka njye ndiho mbayeho kandi ntabyo mbye gusa ibintu by'imirire bisaba nanone yuko uganira na dokiteri wawe njye ntabwo ndi dokiteri ntuzagenda ubikurikize uvuge ngo nugira ikibazo ngo nakurikiye umugabo ya nago aya abadokiteri b'inzobere babyigisha abo batatu nujya muri YouTube ugashaka Dr. John McDougall Dr. Joel Farman n'umudamu witwa Brenda Davis abo bahita bakujyana no mu bandi benshi aba ni abadokiteri b'abaganga bavuraga indwara John McDougall yari umuganga w'umutima ubaga imitima arabireka ajya muri nutrition kandi avuga ukuntu yabiretse kubera ko ngo hari umurwayi yabaze akimubaga nyuma y'amezi atandatu arongera aragaruka none wasanga hakindi ni imirire mibi iyo urya amavuta menshi ajya mu mubiri wawe akagenda akagira ikushe ku mutima wawe n'igihe uzabagwa kugira ngo bazawugereho iba ari intambara babanza guca muri biriya binure by'amavuta kandi ari ibintu udakeneye ikindi cyiza rero cy'abantu barya ibikomoka ku buhinzi bya whole plant kuko n'ifiriti wayirya ikomoka ku buhinzi ariko ifiriti si ikirayi iba yamaze guta agaciro rwa ruhu nta ruhari noneho bayikaranze mu bivuta urayiriye wujuje umubiri wawe amavuta yawe so ubwo nibyo nashaka kuvuga kuko kanseri zirahari diyabete ni indwara ikunze kwibasira abirabura nk'ubu nkanjye nakoze ibintu bya DNA bambwira yuko nimbasha kuramba nshobora kuzahura na diyabete mbere yuko ngira ku myaka 80 niba nzayigeza simbizi ariko nk'ubwo urumva ndabizi deja ni ukuvuga yuko ngomba kwirinda ibintu byose birimo amasukari menshi nkabifata mu buryo bworoheje
imirire rero ndayibakangurira ubishoboye wazamura umubare w'ibyurya bikomoka ku buhinzi tuvuge nko muri iki gihugu dutuyemo hari ibiryo byoroshye cyane kurya binahendutse binahendutse hano tuvuge nka sukuma niya yitwa manangu managu managu sukuma manangu biriya byatsi byose birahari hano kandi ku buryo buhendutse managu ni isoko azita isoko biriya byose tubona mu dusoko hano ni ibiryo umuntu ataka gombye gusiba ubivanga ukora ibiki ni ibiryo bihari disponible tutanabona no muri Amerika muri Amerika biraduhenda isoko zirahenze biraduhenda hano rero biruzuye amashiringi 20 yewe 10 ubonye umufungo wa manangu cyangwa ziriya legumes zose biriya byatsi byose ariya maplante n'ibintu bidufitiye akamaro so ikindi umuntu atakombye gusiba atuye muri iki gihugu muri uyu mujyi ikaroti ntiwakagombye kuyisiba itomati ntiwakagombye kuyisiba onion ntiwakagombye kuzisiba tungusumu ntiwakagombye kubisiba birahari hano kandi ntabwo bihenze ukabirya ntiwakagombye kujya utabitetse urabiteka urabitogosa uri umuntu ushaka kwirinda amavuta urabitogosa ukabivanga n'ibishyimbo n'ibirayi ukabirya ubona ko utabasha kurya ibiryo bitagira utuvuta wenda ugatereramo duke ugakaranga gato ariko ibyo bintu umuntu ushaka kubaho neza mu mibereho myiza ntiyakagombye gusiba utwo tuntu duhendutse muri iki gihugu Imana yahaye iki gihugu akaroti karoti managu sukuma wiki onio ni umuti ni antibiotiki ni antibiotiki ntiwakagombye kuyisiba buri munsi urumva tungusumu nayo ifite akamaro k'umubiri kuko iyungurura amaraso igatuma amaraso yawe azenguruka umuneke ni sawa ariko nturye myinshi umwe urahagije nta kibazo bitewe nawe nyine udafite diyabete wayirya nk'ibiri cyangwa itatu ariko nyine navuga ati ukibanda ku bintu by'amaplante kuko tuvuge nkaha muri iki gihugu nabonye huzuye ibintu bikomoka ku nyama cyane cyane inyama zo mu nda hano muri Kenya birahari hose uhura nabyo ibintu bikomoka ku nyamaswa buriya rero nta nubwo biba binasukuye neza ntabwo biba binabitse muri frigo urabona biba biri hanze kandi muri klima tropical urumva yuko yes biryoherera kanwa ukishima ukabirya ugahaga ariko ibyo biryo bigaburira kanseri bikabije gukonona ubwo rero ntabwo nza gutinda muri iki kiganiro kijyanye n'imirire nakanguriraga abavandimwe bazumva Betani nzi ko benshi muri abakristu murasenga murizera ariko bajya bavuga ati Imana ifasha wifashishije ntabwo wajya kwirohamo ibiryo bizakwisha hanyuma uze gukundana Imana ngo niyo ngo yakunyarukirije ngo yakuzaniye kanseri ngo niyo yabishatse no kandi ufite kuba wahindura imirire yawe ikindi nabibutsa rero abizera Imana ikirema Adamu na Eva muri kiriya cyumweru cya mbere ibashyira muri Jardin d'Eden yababwiye kurya iki kurya imbuto fruit na vegetable na nuts ibintu by'imeze nibyo baryaga inyama zaje kurekurwa nyuma y'umwuzure w'igihe cya Nowa ubwo rero dufite option dufite choices warya bya Adamu nk'uko ngewe mbirya cyangwa ukarya biriya byaje mu nyuma ya Nowa ariko ushaka kubaho utarwara kandi uzanarambe n'igihe cyane kigera cyo gupfa uzapfe neza warya nk'uko Adamu na Eva baryaga ubwo rero ndabashimiye mbakanguriye kujya kumva Dr. John McDougall Dr. Joy Farman Dr. S.L. Steele nuriya mudamu witwa Brenda Davis bazabagezaho ku bandi ujye ubakurikira abo bagabo tuvuge Dr. John McDougall yibanda ku binyabijumba nibyo akangurira abantu ibirayi ibijumba ibintu nk'ibyo Joel Farman nawe agatandukana nawe akavuga ati ugomba kurya ibinyakaranka bimwe na bimwe muri ibyo binyakaranka tuvuge niba utwumva uba tuvuge nko ku mugabane wa Amerika
cyangwa uburayi iyo nawo wagwa hano muri Kenya birahenze ariko ni ibintu by'ingirakamaro niba umaze kumva ibinyakaranga byitwa walnut cyangwa ukumva ibyitwa cashew n'ibindi byose macadamia brazilian nuts ibyo binyakaranga ni ibintu by'ingirakamaro ni ibintu ukeneye ntukabice ubibonye si ngombwa kurya byinshi no kwatafuna dukeye ari binyakaranga nakugira inama yuko utarya utabanje kubyinika mu mazi umwanya mutoya tuvuge biriya bikomeye cyane bifite uru rukomeye biriya ubanza ukabyinika nk'amasaha atandatu ikindi navuga rero ibishyimbo amashaza bariya abadokteri banyigisha bagira inama yuko ugomba nanone n'ibishyimbo ukabyinika mu mazi ukabyinika mu mazi nk'amasaha atandatu cyangwa umunani ukayakuramo impamvu yo kubyinika rero ni uko Imana ijya kurema ibishyimbo n'amashaza yari izi yuko hari inyoni zizaza kubiryaho mu murima kandi zose ntiwazihosha ubwo rero Imana yahaye yashyize mu bishyimbo no mu mashaza yewe no mu binyameke mu magrete ishyiramo ibintu by'umusha byo gusharira kugira ngo inyoni itarya byinshi ubwo rero twebwe abantu iyo ubyinitse mu mazi uwo mushari ibyo bintu bisharira n'amakureri bivamo bikajya mu mazi none icyo giye rero nutrition yo mu bishyimbo intungamubiri ziri disponibiliza zigasohoka zikaza mu bishyimbo akenshi iyo wamaze kubikura mu mazi tuvuga ukabirekeraho umwato ni nk'amasaha nk'ane cyangwa atandatu nawo wabishyira muri frigo ubona bitangiye kumera burya rero ibishyimbo byatangiye kumera ukabiteka biba bifite proteine vitamine n'ama seminero intungamubiri zose ziba ziri disponible nanoneho iyo wabyimitse mu mazi na cya kibazo abantu batinyira kurya ibishyimbo kirakemuka kimwe gituma ugira amagazi ubwo rero singiye kubatindiraho ubwo numvaga uba ari ubutumwa nagomba kuzatanga mu bavandimwe bumva bakurikira Bethany uyu ni umusanzu wanjye nk'umuntu utuye ku isi kuko nanjye nabi narayibonye ku buntu hari aho byahereye ubwo nanjye ndashaka ko hagira abantu bibera imbarutso kuko imirire igomba kuvugururwa cyane cyane abavandimwe baba ku mugabane wa Amerika n'i Burayi murabizi nyine imirire yacu ntabwo ari myiza tugomba kuyivugurura uko mubibona hano iyi ni imwe bimwe mu bihingwa biboneka hano muri uyu mugi w'iki gihugu biboneka nka henshi muri iki gihugu umuntu atakagombye gusiba aho harimo amatunguru harimo amatungurusumu harimo inyanya harimo ni karoti ibi ni ibintu umuntu atakagombye gusiba buri munsi muri iki gihugu kuko birahendutse kandi wabitogosa mu mazi ukabishyira hejuru y'ibishyimbo cyangwa ibijumba cyangwa ibirayi n'ibitoki icyo wahitamo cyose cyangwa umuceri ariko nyine ukirinda gukaranga wenda ugashyiramo akunyu gake ugashyiramo n'izindi za seasonings zifite nazo akamaro ku mubiri wacu ari ukirinda amavuta ibyo ni byo njyewe nza kurya mu kanya ibi nabyo babyita cashew nuts kandi nazo zera muri iki gihugu ndimo kuri ubu ngubu nazo zikungahaye kuri protein n'amavuta n'izindi cell mineral twaba dukeneye ngizo rero zo wazirya utazironze mu mazi utazinitse mu mazi izi bazita pistachio nuts zigira proteine nyinshi nazo zifite akamaro bakunze kuzita mu cyongereza ngo n'inyama z'ibinyakaranga kubera proteine zigira uko mubibona hano izi ni spinach ni ibintu bihendutse muri iki gihugu rwose kimwe na sukuma wiki n'amanangu
nibindi binyabyatsi cyangwa legumes biboneka muri iki gihugu kuri make rwose nkibi nabiguze 20 aho kugira ngo uta amafaranga yawe muri biriya bindi bikwica byonona ubuzima bwawe wakwirira nkibi kuko bifite akamaro spinach kandi ikungahaye kuri proteine naho ari ibyatsi ikagira n'indi myunyu ngirakamaro dukeneye mu mubiri wacu ikagira n'ibindi bintu bita phytochemicals na antioxidants byo byose n'ibintu bifite akamaro utuye muri iki gihugu ntiwakagombye gusiba ibi byatsi kuko ni ingirakamaro hari ahandi mu mahanga ya kure nko muri Amerika bihenda cyane ariko abirahendutse ibi mubona ni binyakaranka murabonamo almond walnut brazilian nut harimo na sunflower seed akabamo nizo seed z'icyatsi nazo nyine zigira akamaro ku mubiri aha ibyo mubona byitwa macadamia nabyo ni ibinyakaranka bikungahaye ku mavuta y'umwimerere ku buryo urabona naho nta mavuta ndya ariko ibi bimpa amavuta ariko bisaba kurya dukeya ntabwo wagenda ngo urye byinshi abadukurikira hano kuri channel ya Betani hano ngira ngo mvise ikiganiro tugiranye na Rutembesa kuva muri Amerika twagira ngo nshuti udusobanurire neza ese abantu benshi iyo bava muri Amerika baza babyibushye baza bameze neza baba bafite ibiro byinshi yego twabyumvise ko wagabanyije ariko tubwire neza impamvu yatumye ugabanya kugira ngo ubashe kungana kandi ndabona uri umugabo mukuru urakuze kandi uvuye muri Amerika kandi ntacubuze cyo kuba urya nawe ukabyibuha nk'abandi tubwire ibanga bakoresheje bavandimwe rero mutwumva pasiteri ambajije ikibazo cyiza ndashaka mbanze mpindure uko abantu bo muri Afurika batekereza ku bijyanye no kubyibuha cyangwa kunanuka muri Amerika umuntu unanutse niwe abona ko ari en bonne santé muri Afurika ubyibushye ngo niwe uri en bonne santé so igihe ngiye nari mfite ibiro 80 narazaga aho natembera hose bakabona turaryoshye umeze neza rwose uri igisorori ufite igihagararo nanjye mumva ndishimye ariko imbere indani ntabwo nari meze neza kandi aho kugira ngo umere neza hanze wamera neza indani imbere njyewe meze neza imbere indani ari naho hangombwa ubwo rero iyo ubonye umuvandimwe uvuye muri Amerika byibushye ntubwire ngo afite bonne santé ni biriya biryo by'iwacu bya GMO genetically modified turya byuzuye hariya ariko hariya hari option ntabwo ari ngombwa iyo ugiye mu isoko rya Walmart ukajya muri Dillons muri Kruger ukubitana n'agasection k'ibintu biri organique ubu njyewe iyo ndi muri Amerika njya organike gusa mpahira mu masoko ya organike organike ni iki abatwumva ntibashobora kuvuga organike ni ubuhinzi butarimo ifumbire chimique ifumbire iri naturel umurima ntibawushyiremo za engrais chimique ibiryo by'umwimerere bitari byo gushiramo imiti ngo bikure vuba yewe rero ibyo ni ndya navuga ati 90% y'ibintu ndya iyo ndiriya biba byanditsweho ikirangantego cya organique ah nico niho bimenyera yes biba bihari urumva naha muri Kenya birahari bikeya iyo ngiye kugura ubuki hari ubuki bwanditsweho organique iryo jambo iyo ndibonye bitambugura buba ari bwo butari bwo ariko iryo jambo niryo ngenda nkurikirana so ubwo rero wambajije uti kuki abantu baza baba baragiye bananutse bagakorwa babyibushye nta kindi
niba azajya muri McDonald's akarya hamburger akajya muri KFC akajya muri Burger King n'ahandi muri za restaurant akarya akagwivutu yes azabyibuha akagiri akarya akajya ry'inyama za hariya n'inkoko za hariya biba bitameze nk'ibyo muri Afrika azabyibuha ukamubuntu ukabona arashisha ameze neza ukagira ngo ari en bonne santé ariko buriya abari candidat kuri cancer candidat kuri diabète candidat ku mutima candidat n'izindi ndwara nyinshi cyane yego wakomeza ukambaza yego urakoze cyane shuti yacu rutembesa ibyo byose twashatse ko utubwira témoignage uhamya mbese kuri wewe watangiye uvuga ko ufite ibiro mirongo hafi nani uburyo byagiye bigabanuka uvuge impamvu yatumye wewe bigeraho n'akamaro kugeza ubu ngubu so nge ndavuga ni 2016 nari ngeze mu biro hafi mirongo nani nzagura n'ikibazo cya hypoglycemia isukari ikagabanuka mu mubiri buri masaha bingasonza sinamenye impamvu ntabwo nagiye kwa muganga ariko nahinduye imirire nyihinduye ikibazo kirakemuka uburyo ubu nshobora kugikumara amasaha cumi cumi n'abiri cumi n'atandatu ntararya muri makeya kirakemuka ubu meze neza ubu navuga ni icyo kibazo cyarakemutse kandi kurya buri kanya inshuro nyinshi ntabwo ari byiza byiza ni ukurya rimwe ukarya melange y'ibintu by'intungamubiri ukarekeraho igifu cyawe nacyo kikaruhuka ukabanza ugasonza yes wagira inzara ukabona kurya ukajya unywa nk'utuzi nk'amazi aragufasha kugira ngo ntusonze vuba so muri make ngewe rero ni ibyo ngiye kuri whole food plant hari ibintu naretse bimwe mu bintu naretse bariya abadokiteri banyigishije barambwiye ati isukari y'isezerere imitobe y'isezerere za juices sindebaho ngo ji za juices zose nawe yaba ari organike zo mu masoko ntazofata batugira inama yuko yende aho kunywa juice ya apple fatiyo fruit uyirye kuko iyo uyiriye uburiye wa mutobe urimo none ukarya n'iki n'uwo mubiri pulp n'uwo mubiri ufite akamaro byose hamwe rero uburi isukari nkeya noneho niyo pulp iragenda ikagira akamaro mu mubiri wawe so ndeka amavuta ndeka amata inyama zo nari nsanzwe ntazirya ntazikunda impamvu ntajyaga inyama cyane nuko narezwe kwa sogokuru nyogokuru nkumva avuga ati ntabwo twebwe ntabwo dupfa kurya inyama izo arizo zose none rero kugira ngo ntazarya ibyo ntazi umuntu ntazana ingurube ntabizi naziyoreye nta nicyo numvaga nta nicyo zimaze ni ukuvuga ngo inyama nturebaho amavuta nturebaho isukari nturebaho uko ubivuze nibyo ntabwo urebaho ni ukuvuga ngo nicyo gituma wagize sante ufite sante nziza kugeza ubu ibyo byose warabigabanyije ariko ibyo ukoresha kugira ngo ubashe kubaho cyane cyane nibihe iyo uri muri Afurika tureke muri Amerika iyo haba ari byinshi ndavuga muri Afurika kuko aribo cyane tubwira muri Afurika rero Afurika ni kontina ikize cyane mu mirire Imana yaremye yewe nta n'igitangaza ko ari naho inyoko muntu yakomotse tuvuge nk'iki gihugu turimo kirimo byose rwose nibibuze turabibona nibibuze turabibona kuko igihugu kikora ku nyanja yego so ubwo rero ibintunze hano mu gitondo tuvuge ngewe mfata icyayi cya tangawizi ngashyiramo indimu kitarimo amata amata narasezereye mu byo nasezereye harimo n'amata amata yo yose ariyo amata amata ni bwo burozi bwa mbere aho kunywa amata menshi warya inyama
murabo bishaka gukurikira bari abari mu banje biraguye ku muntu umututsi ngo umve ngo amata ni mabi ariko amata ku muntu ukuze ntabwo ari meza inyama ukarya inyama z'inka z'inkokozi abari abari mu bari abadokteri bavuga yuko red meat inyama itukura niyo byakunaniye kwifata warya inyama itukura Nyama itukura rero ni inka. Ni nyama y'inka. Eh. Nyama y'inka igira inyama nishi hari nyama zo munda, hari nyama z'imibiri, n'izihe nyama nziza. Red meat nyine ni nyama itukura ni y'umubiri. Ibyo byo munda ntabwo ari inyama nakigenda. Iya inyama yo munda ati igifu amatumbutumbu ntabwo nta nyama irimo. Amavuta ntabwo ari ibintu umuntu yakagombye kurya. Yes. Kuko urumva nanjye wibanda kuri Ancien Testament ibinure ibinure ni by'Imana igihe abanyayisraeli batangaga ibitambo amavuta barayatwikaga kugira ngo akokotsi niba umaze kubona umwotsi uciye kwa bamucoma bari muri nyama coma yabijya byo munda wumva kari yakotsi gahumura neza siko bimeze akokotsi rero wunda akokotsi kagenewe Imana ntabwo ari twebwe ntabwo ari ak'umuntu niyo mpamvu rero ni indwara nyinshi zica muri ayo mavuta indwara imikrobe biki byisha mu mavuta y'inyamaswa ntabwo ari muri viande okay wari utangiye kutubwira ibyo ukoresha wari uvuze ko ibyo udakoresha twabimenye byica mbese umubiri ndetse ibyo urya nibihe so njyewe tubwira abantu nabo buza barya igihugu nsuye cyose ndeba ibihari biri disponible Kenya ifite byose navuga ni Kenya inandutira Amerika iranyoroheye ifite byose hari bihenze ariko tuvuge nka bya binyakaranga byanjye narabisanze muri Naivas ibi binyakaranga ni ibicyajya ubunyobwa ibinyakaranga nuko ntazi nandi moko y'ubunyobwa nuko ni bwa bunyobwa bimwe binini hari ibyitwa cashew ibyitwa macadamia hari binyobwa bimwe nzabona binini ndaza kubikwereka turangizanyije ndabifite hano ndaza kubikwereka uraza kubireba yego ariko abatwumva bari iburayi babibona barabizi cyangwa bajya babicaho ntibabyiteho biriya bifite akahe kamaro biriya ndiguha amavuta y'umwimerere njyewe iyo nkeneye amavuta nyakura muri ibyo binyakaranga hakaba harimo na poroteyine hari ibifite amavuta menshi na makeya ariko ikintu bariya abaganga banyigisha cya mbere bavuga bati reka umubiri wawe ube uruganda reka umubiri wawe wonyine wikorera amavuta ntuhereze ariya mavuta vegetable uruganda rwahinguye ngo ugiye gukaranga bijya ibyo bintu none ureka amara yawe abisye akuremo amavuta kene ajye mu mubiri wawe ibindi bijye muri toilette okay ibyo ugura nibihe nibihe navuga ni ibyo binyakaranga ndabirya ariko si buri munsi mbirya nka gatatu mu cyumweru yego kuko birahenze cyane ikiro kimwe kigura ngaho urebye ntabwo nibuka ibiciro ariko ni ibintu bishobora tuvuge nagiye muri Naivas iriya yegere ku kibuga ngurayo macadamia ngurayo cashew ngurayo na pistachio nazo ndazikunda pistachio zikungahaye kuri proteine kandi iyo ndiye ibyo binyakaranka mbirya nta munyu urimo mbirya by'umwimerere nta munyu bashyizemo so biriya nyine biragufasha kugira ngo bime proteine mu gihe byihuta bime ayo mavuta y'umwimerere niriwe njya kurya ibintu bikaranze n'ibichips ibintu nk'ibyo yego okay icyo ni kimwe binyakaranga uvuze iki kindi hano njyewe ntunzwe njya umuceri wa brown rice yego apana umweru umuceri wa brown rice wewe umuceri ujya kuba umweru ariko bakuyeho iyo kushe ya brown iyo kushe ya brown rero niyo intungamubiri ziba njyewe njya umuceri wa brown rero yego ushobora kuba utaryohereye cyane ariko umaze kumenyera umuceri ufite intungamubiri ugifite udushishwa twayo apana udushishwa urundi ruhu ndaza kukwereka uraza kubona so brown rice ni recommande ku bantu barwaye diabete cyangwa abantu bashaka kurwanya kubyibuha ibintu nk'ibyo so ni ibirayi ni ibijumba
mbashaka ibintu biri natural ariko nabonye hanga muri aka karere turimo kubera ko turi mu mujyi munini ibijumba kenshi byagera byamaze kumara iminsi ibiri itatu kugira ngo mbone ikijumba kimeze neza kivuye mu murima n'ibimwe n'ibijumba n'ibirayi urebye nibyo bintunze by'amateke hano kuko arahari amateke nayo ni meza cyane amateke ni meza urebye amateke n'imyumbati ni byiza bishobora kuba bitanagira na carbohydrate nyinshi nk'ibirayi cyangwa ibijumba so nkarya ibishyimbo aramo ku ibishyimbo hano ibishyimbo za kurya uyu munsi umugoroba birahari birinditse mu mazi birimo biruma byaraye ku mazi si biri mu mazi biraza ibishyimbo bibaza kurara mu mazi umugoroba biraza kuba byamaze kumera yego ubwo nabyo ndaza kubikwereka nabyo ubiteke noneho nibyo biri buribwe okay turabyumvise cyane ko umuntu wenyine niwe ubasha kwipanga kugira ngo abashe kugira ubuzima bwiza kandi urakoze cyane kubwira abadukurikiye ibyo byose bishobora kubafasha urakoze cyane Imana iguhe umugisha gusa nimba hari ikindi ushobora kongeraho cyo kubwira abadukurikiye ibyo bagomba gukora cyane cyane nk'abantu bari mu cyaro n'abantu bari babyihingira ibo birabafasha cyane urabyumva gute ndashaka mbwire abavandimwe tuvuge nk'abatuye hano hafi muri uyu mujyi hari ibiryo byihuta byoroshye binaryoshye abantu barya ikintu cya mbere ni capati yego capati wiyemeje kuyirya kuko nta bundi buryo uzajya ubaza uwo ngo wazitetse niba yazitetse niba yazizi yazivanze na ya mavuta ari solide arabaziteka muri vegetable oil y'amazi arabaziteka muri vegetable solide ikomeye akenshi niyo ikomeye bavangamo ariya mavuta ari solide rero ntacyo akumarira agiye mu mubiri wawe ahita yigira ahantu kwibika ntacyo akumarira aragenda ku gifu cyawe inda yawe ikagenda izamuka cyangwa amaboko n'ahandi amandazi ntabwo ari meza ibyo binyamigati byose ikintu nashaka kuvuga cyane hano iki ibintu bikomoka kuri wheat ndumva ni ingano inzobere zasanze ingano atari nziza ku buzima bw'umuntu muri bino bihe tugezemo ingano yes ingano kuvuga umugati amandazi ibyo byose ubishoboye ukarya ibindi wabwize neza umugati ntabwo ari mwiza ntabwo n'ingano ni boye ibikomoka ku ngano zose ibikomoka ku ngano amandazi imigati keke na turiya tundi batwita gute amasambusa ibyo byose njyewe byita uburozi bworoheje ni uburozi bworoheje ntibukwisha ako kanya ariko bugenda gahoro gahoro gukora ka sitoke noneho kera ibyo ni ibiryo bya kanseri bigaburira kanseri na diyabete ababikunda twabakangurira kurya iki ababikunda nabakangurira kubirya rimwe na rimwe byananiranye wenda wakoze isafari ahantu nta yindi opsiyo ufite ariko uri mu rugo by'ibyo birayi by'ibyo bijumba by'ibyo bindi biriya bya manangu na sukuma ibyo bindi byihorere rwose birekerere wenda abana bakiri bato cyane bagikura nicyo navuze ku mata imwe mu mpamvu amata burya amata ntabwo yagenewe inyokomuntu impamvu atayigeneye inyokomuntu ni uko amata buri mata none se umubyeyi yonsa umwana none se uracyonka ndacyonka twarabiretse siko bimeze se n'inka nayo ni uko inyana iragenda ikonka yamara kuba kugira poa ibiro igatandukana na nyina siko bimeze igatangira ubuzima none se ni gute wowe umuntu wakomeza kunywa ayo mata kandi iyo nyana yarayaretse ni ijambo riri extreme rikabije ariko nyine ni uburyo bwo kumvisha abantu yuko amata yarekera abana bagikura yewe nabo ufite ubundi bushobozi bwo kubatunga ukundi bakagombye kunywa dukeya cyane ariko urutembe aho ngaho uranisha njyewe sinshobora kubasha kurya tabonye amata pi noneho kuvuga ngo nkuye ku mata nukuvuga ngo urimo kuvuga ngo ugenda wipfire none hari n'abandi basa nanje mbese dufatanije icyo ngicyo cyo gukunda amata
none twakora iki twakwitabaza iki kugira ngo tubashe kuzaza tubaho ndakumva pasteur kuko wowe nk'umunyamurenge yego undusha gukunda amata we yukomoka n'inka hano hari n'abantu bazamvuma bazakora za comment nyinshi mbi cyane ariko nanone vérité igomba kuvuga yego amata rero ni kiritire yacu nange naho nakuriye kuri goma tutagiraga inka nitugira amata ariko kubyumva byonyine nange numva ndi atashe kuri yo ariko nkuko nabikubwiye hari abantu batagira enzyme iprocessing amata hanyuma amata turi kuvugana ndiho maze imyaka itanu narayasezereye ndiho mama ariho afite imyaka 77 nta mata yigeze anywa mu buzima bwe ariho so ushobora kuba utanywa amata ikintu ukora ni iki se ugenda usimbura amata kuri wowe ni nk'umuntu unywa urumogi cyangwa itabi cyangwa amayirungi mira kugira ngo ubiveho ibyo bintu genda gahoro gahoro ugatangira kunywa makeya ndabizi hari famiye hano y'abanyamurenge nasuye usanga mu mirire yabo ku meza haba ni igikombe cy'amata cya buri muntu cyane oh hano muri struggle nta nka mufite ayo mata unyoye ntuzi ngo iyo nka yavuye byagenze gute ubizi gute kuse ko ubutanyoye amata y'izi nka zizezerereza hano mu mugi zirya imyanda zikarya n'ibintu byose so amata rero ushobora kuyavaho hari ayandi mata abantu amata ya hari kinyakaranka kitwa almond nari nakibagiwe almond nacyo nazo njya nzirya ariko nutegereza kurya almond nuzayirye utayinitse mu mazi irakomeye cyane yaza gukomeretsa mu mara yego almond nazifite hano rya duke rimwe na rimwe winika mu mazi igihe kinini noneho ukazakoresha intoki kugeza aho kaga uko hejuru kavaho ukarya ikindani okay. almond gikora amata so singiye guca ku bantu ku mata kuko hari nk'abantu badafite ubushobozi bwo kurya ibindi bintu cyangwa bayamenyereye ariko gabanya niba wumvaga ati nanywaga inusu y'ilitiro y'amata reka nkwe dukeya cyangwa se reka nzagenywa icyayi kuko usukemo duke gusa abadukurikiye rero bavandimwe cyane cyane ndibanda kuri aba bari hano muri iki gihugu ndimo twarimo tuvuga ku mirire ndumva ibyo mvuze hari abo bizagirira akamaro ariko navuga ni njyewe ni nk'igitonyanga mu nyanja ibintu bijyanye n'imirire ishaka yo kuzakurikira Dr. John McDougall Dr. Joel Farman bazabona adresse ziwe hano niwajya muri YouTube bagatayipingamo ayo mazina bazababona YouTube nawe wibeshye ukavuga ati yarya yavuga ngo John McDougall utangiye gusa John MCDOU McDougall yitarizamo ntabwo uzababura icyo navugaga rero bijyanye n'imirire njya gusoza hano nabonye abavandimwe babyibushye bafite amadamu abadamu babyibushye nabagira inama kureba ukuntu mwahindura imirire yanyu kuko mukeneye kubaho mukeneye kuramba ikindi navuga nibagiye kuvuga ni ndashaka no kuvuga no ku nzoga njye ku giti cyanjye mu myizerere yanjye inzoga ntabwo zibujijwe ariko ntazonywa ariko nanone ntibivuze ngo ntabwo nazinywa ariko ntazonywa navuga ni gake kabaho sinzi ubwa nyuma nasomyeho niyo nsomyeho ni kadivayi wenda gake ariko icyo nzi mu rwanda banyigisha imirire inzoga barazidekuraje kuko hano nahuye na bene wacu barambwira ati uriya mushiki wacu ni umusinzi dore yicaranye n'abanyakenya yaratunaniye rwose urumva anakadeta nshyizemo ngo karambabaza kuko muri aya mahanga twakagombye kuba inyangamugayo nk'uwo mushiki wacu n'abandi bazinywa hari n'undi nawe twahuye irongayi anyibwirira yuko yinywera rwose ahubwo yumva ko twanajyana nanjye nkajya kunywa asanga ntibishoboka ananyita padiri ndabyemera rwose kuba padiri icyo njye navuga inzoga zirakwica ntacyo zikumarira
kuzinywa cyane zigushora mu busambanyi zigushora no mu bimuyo by'abwenge urumogi so zigutandukanya n'umuryango yigizika kugira igicibwa muri societe n'abagonye hano bakeya barahari rwose bashiki bacu mwihane murebe kuko sinumva ukuntu iso yaba ari pasteur hanyuma ukaba umusinzi ukajya wicara aho ngaho ukanywa ugasinda community yose irakureba bakababara bakaguwarananiranye uri mu mahanga wenda utegereje no kuzajya mu yandi mahanga utarihaniye hano utarikontroye hano ukiraha uzaba ugiye gupfa iriya ndabikubwiye maze imyaka 20 uzaba ugiye gupfa iriya kandi mbivuze n'urukundo rwinshi na kadeta ikiyongeraga kuko inzoga nayo iri mu mirire siko bimeze siko nukuri kandi utanze konseri nziza cyane ngo rero ndabashimiye bavandimwe asigaye ubwo ndumva ndangije kino kiganiro nkabashimiye pasteur kuba yarampaye uyu n'umwanya murakoze pasteur murakoze cyane ndagushimiye nshuti utembesa ku kiganiro mutugiriye cyane cyane ko mu by'ukuri mu byo twigisha abantu mu makanisa n'ahandi hose no kubakangurira kwirinda kugira isuku kugira n'imirire myiza kuko amaze kubitubwira cyane cyane ko tuvuga ko imibiri yacu ari urusengero rw'Uwiteka imibiri yacu ni urusengero rw'Imana rero bene data nimureke dushake uburyo tugira imibiri yacu tuyifata neza kugira ngo umwuka w'Imana umwuka wera abashe kuba mu mibiri yacu Imana ibashe kuba mu mibiri yacu tureke kumwa ibisindisha kuko maze kubivuga wakoze cyane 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 no kurya ibishobora gutunga umubiri wacu kugira ngo tubashe gushobora guhimbaza Imana neza urakoze cyane abadukurikiye turabashimiye tubasaba gukora subscribe kugira ngo tubashe gukomeza kuza tubona ibiganiro byacu twese kugira ngo tubashe kuza duhana ibitekerezo mwene data turagushimiye avuye muri Amerika yifuje ko tuganira iki kiganiro turagushimiye kandi dushimira n'abadukurikiye kugira ngo bakomeze babyumve kandi babizirikane nshuti urakoze turagushimiye Imana igumisha mbabarire nibagiwe nabo mbakuyipfunze kubera cyangwa uko basuzanya gutyo nabonye iyo atari kubasuzanya yes mbabarira mukono nabwo kubera corona yego nibyo ariko turabakristu ibyo byose birashoboka kandi turabyemera ko rwose corona tugomba kuyirinda kubera amategeko y'igihugu cyane cyane no mu rwego rwo kwirinda kuko n'icyorezo kirahari turabizi kandi turabibona twese kuko kitwugarije tugomba kucirinda ariko rimwe na rimwe mu by'ukuri hari igihe biducika mu tubabarire rero tukaba dushoje tuvuga ngo Imana ibahe umugisha nakagaruka murakoze cyane murakoze cyane murakoze cyane sawa sawa.